Nzinduwe no kuwifuriza isabukuru nziza umuryango wa mukuru wacu Tatien na Eugenie, isabukuru nziza y'imyaka 30 bamaze barushinze. Turabishimiye, ndabishimiye birenze ibihagije. Tatien na Eugenie ni abantu bavuka mu miryango myiza, ni abantu bavutse mu miryango twese twisangagamo, ni abantu bacu, duhereye ku muryango wa mwarimu légendaire, mwarimu w'abantu bose Karangwa, ariwe papa wa Eugenie. Ukwibyara gutera ababyeyi neza. Kagabo se wa Tatien nawe, ukwibyara gutera ababyeyi neza. Aba bantu twarabamenye. Eugenie, umuntu mwiza w'agahebuzo, nta wundi twabonaga ko ashobora kumushobora uretse Tasiyane. Umusore mwiza nka Tasiyane, beza. Eugenie mwiza cyane, uhora yicecekeye, useka bya kinyarwanda, bya kimama cy'ikinyarwanda, uzi ubwenge buhagije, ukora imirimo myiza. Tatien ari umusore mwiza, mwiza cyane, uzwiho ibintu byiza. Ubukwe twe ntitwabasha kubutaha kuko twari mu mashuri. Twumva ko ngo aho bari bicaye abantu bose babitegerezaga, baravuga ngo bariya bantu ntabwo bavutse, bararemye. Kandi nabwo muri uko kurema kabo banza barabigizemo uruhare, kuko ukuntu basa na n'ubu uko basa ni abantu b'igitangaza. Isabukuru nziza, cyane cyane ko uyu mubano, uru rukundo mwagize rwavuyemo abantu Musa, Beza, Berize na Boris. Ni abantu twabonye bavuka, bakura, n'ubu ngubu turi kumwe, turahorana. Ni abantu bafite urugwiro. Nuko rero nyuma turakomezanya ubuzima, tunyura mu ngorane zose imiryango yanyuzemo, murayizi. Nyuma haza kubaho jenoside, baza kuba bakuru bitunguranye, baba abantu bakuru, bafata ibyemezo, bahimba ibintu byinshi bihakaza abantu, banakora mu mirimo inyuranye ko iha abantu akazi, bafasha abana benshi bari batafite uko bagira. Tasiyani na Eugenie n'abandi benshi bari bakuru bahimba umuryango witwa Igicaniro. Sinzabyibagirwa, muri za kwanza ari nko muri 96. Uwo muryango wabereye igisubizo abantu benshi, cyane cyane mu minsi mikuru, ugasanga rero abantu benshi barahahuriye, cyane cyane abarokotse jenoside, mu minsi mikuru nka za Bonane na Noheli. Mu bukwe rero ngo babitegerezaga baravuga bati: "Ye ye ye!" Ngo imitima yanyu babonaga mwe kuko mwari abageni, ngo imitima yanyu yari irimo kuvuga ngo: "Ndashima databukwe, ndashima n'amabukwe, ariko cyane cyane wowe twashakanye." Abantu mwabaye iruhande, utwo turirimbo muradukunda. Isabukuru nziza, turabishimiye, turabishimiye, kandi mukomeze mutubere icyitegererezo, mukomeze mutubere, mutwizeze kubaho igihe kirekire tukibakunze nk'uko tubakunda. Murakoze cyane. Santima.